Nuko umusaza arareba, aritegereza, arangije aravuga ati: "Ariko nubwo bantumye, ariko nanjye mo mumpaye." Ati: "Yangwa neza." Uwundi mugabo nawe aritegereza neza, agenda agiye gusabira umukobwa we, agiye gusabira umusore we, mumbabarire. Nuko agezeyo akubise amaso umukobwa mwiza asabiye umuhungu we, umusaza ati: "Uyu nguyu ndamwifunze." Nuko kandi umwami nawe ntari buze kuza kubabwira mu mazina, agize atya abonye umugore w'umuhungu we, nawe aramukunda cyane, ati: "Uyu nguyu nanjye nkamurongora." Ibyo babipfa n'umuhungu we. Ese abo bantu ubundi wowe urabumva ute? Nta kibazo, reka nkwihere ikaze. Jye ndi MC Rubangukana bigwi nk'ibisanzwe, murabizi, genda agati gaturi kumuriro ukakandira utica umugambi wemeje kwiga nkesa, ndi igikanu cy'imfizi. Iyi salle ndi kukwereka ni salle nziza cyane, salle iberamo ubukwe. Reka mpite nanakura, reka nkubwire ngo kampani ishobora kukwambikira neza abageni ndetse ikakudekorera neza neza ku rwego wifuza nta yindi, ni kampani imwe gusa bita Iwacu Decoration. Niyo yonyine rukumbi ikorera hariya i Muhanga mu mujyi, niyo ishobora kugukorera ibyiza wifuza byose kandi bakabigukorera ku giciro kiri hasi cyane. Niba rero uri gutegura ubukwe, niba ukeneye kwambara neza, niba ukeneye kubukorera ahantu hameze neza, iyambaze Iwacu Decoration. Iwacu Decoration rero ushobora kandi kubageraho unyuze kuri MC Rubangukana Bigwi, umuhamagara kuri 0783384974, ubundi maze nanjye nkagufasha cyane tukizihirwa. Yego rero, uti: "Rubangukana Bigwi rero, ese harya ntago mujya mugira abasaza bo gusaba no gusabwa umugeni?" Abo ngabo rwose turabafite cyane, dufite abasaza beza cyane b'inararibonye, abasaza batarama cyane, abasaza basabwa rwose ukavuga uti: "Aba basaza bazi Ikinyarwanda, ureke baba papirano." Nyaboneka rero nawe niba ukeneye abataramyi beza batarama bakizihirwa maze rigatana ritigeze amakaraza, nyarukira kwa MC Rubangukana Bigwi umubaze uti: "Harya ubwo tubigenze gute?" Ngaho rero kandi nongere nkwibutse, niba ukeneye abatahira beza cyane, wo kagira Imana we, ukeneye abatahira bo kuvuga inka, bo kuvuga amazina y'inka, ngwino tuguha abatahira beza. Wijya muri ba bamamyi basigaye bavuga amazina y'abantu n'amazina y'imisozi bakomokaho, ahubwo ngwino tuguha abatahira bavuga amazina y'inka, bakavuga inka bakazihamagara zikabitaba, kagira Imana. Uti: "Ese noneho kandi ku bijyanye no guhamiriza amatorero bimeze bite?" Hari amatorero meza cyane, dufite abakobwa beza cyane bazi guhamiriza, maze baseruka ukabona rwose bazi gukirimbanya umubyimba neza, ukagira utabangaba banyoye inka kubirebera bisa no kubaho. Ukongeraho uti: "Kandi iyo nza kuba mpungiwe n'imvura y'amahindu nari kwemera kancoca simpumbye, ngakomeza nkirebera abo beza." Yego, abo bakobwa barahari. Utabasoreza n'abasore barahari bakobera amayogi rwose, bahamiriza ukumva umurindi uva mu mirundi yabo. Yego, si ibyo gusa, tugufitiye na bande irimo abakobwa n'abasore. Yego, abo ngabo baragutaramira, yaba muri resebusiyo cyangwa se mu isaba, abo bose baratarama neza kandi bya nyabyo, igitaramo inkera bakayihindura urukatsa. Ngaho niba ntibeshye rero, kora kuri like, ukore kuri subscribe niba turi kujyana, niba uri kubyumva neza. Yego, reka kandi nongere nkubwire ko tugufitiye n'abakobwa bo kuririmba ibihozo. Abo ngabo nabo barahari cyane kandi ku bwinshi. Aba ngaba basohora abageni nawe ukavuga uti: "Aba ngaba baranyizihiye, aba ngaba banyizihirije igitaramo, aba ngaba banyizihirije ubukwe." Yego rero, murakagira Imana rero, kandi ndabararitse kwa MC Rubangukana Bigwi. Ubwo umujyo n'uwo ngaho nimugena amano, ntazumva urimo uvuga ngo wabuze salle, ngo wabuze protocole, wabuze serivise, wabuze ibyo kunywa, wabuze ibyo kurya, wabuze keke, wabuze abasaza bo kugusabira cyangwa se bo gusabwa umugeni, ngo wabuze itorero, wabuze bande. Mbabarira, icyo kibazo ndagisubije. Hamagara MC Rubangukana Bigwi kuri 0783. 84974. Kandi nudahamagara abayobozi babishoboye, nongere nkugire inama, uzicuza nibakwicira ubukwe rwose. Ntuzandenganye Rubangukana bigwi, ubwo nakubwiye. Ikindi kandi yego, niwumva mvuga ngo Rubangukana bigwi, Rubangukana bigwi ntabwo ari we mwemusi uzakwira u Rwanda rwose, ahubwo reka nkubwire ngo MC Rubangukana bigwi ni umwemusi ushobora kuza akagukorera mu gihe nta bukwe afite, ariko nanone mu gihe afite ubundi bukwe ni umwemusi wo kwiyambazwa kugira ngo akurangire bene Rubangukana bigwi. Ngufitiye abayemusi benshi cyane nshobora kuguhuza nabo batari abamamyi, bakagukora ibintu byawe byiza, ubukwe bwe bukagenda neza nawe ukezihirwa. Ngaho rero ibi ngibi mbabwira niko kuri, nimuduhamagare kuri 0783384974, 0783384974, maze tuze tubataramire bya nyabyo, tubataramire bya kinyarwanda, twizihirwe kandi twizihirane. Imana rero iduhane umugisha, nanjye nizeye ko mugiye kubikora uko nguko. Ngaho reka ngire ni igihanga gihanga rugira byose, nabahaza umwero w'ibyiza byose kandi bibagireho, mwizihirwe mutwizihire, mwizihirane n'u Rwanda. Imana irabakunda. Njyewe ndi MC Rubangukana bigwi, umusangiza w'amagambo w'igikundiro, mbakunda kubi rero. Ngaho nimurare aharyana, ahataryana harara umwanzi. Murakagira Imana. Kora ariko like, subscribe, share ndetse na comment kugira ngo ukomeze udushyigikire.